11.5 niyo mbunda yanjye nanjye nanjye rwose usa nkaho ari wayitangije mu cyama noneho nyigisha 600 babasha muri CND naho ibigishije ku murindi baza barayimetirije nakubwiye kariya gafaru kakagugu karasha muri sikoti ajya 3 iriya burende buriya yadukoreye nabi twari turi mu rutoki kwa nyina w'agaterejiti uyu mukire irasaba sikoti wanjye yitwa ubu ni retired captain Rugira sikoti wanjye iramurasa aragenda irasaba sikoti wanjye witwa Corporal Claude wari hano mu buryo bwo aragenda imbundi isigara yonyine noneho iri yanjye nka ofisa icyo gihe nari nabaye ofisa ndaza njya ku mbunda ngiye ku mbunda burendezi bazageze iba yageze nko mu milimetero nka 30 uvuye ku mbunda yanjye ndagusuhuje kandi ndagushimiye wowe ukurikiye Quest TV uri mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye cyangwa se uri no mu mahanga hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye uyu munsi turi kumwe n'umusaza araza kutwibwira ariko n'umusaza ufite amateka igihugu cyacu gifite amateka akomeye gifite abantu bafite amateka nayo akomeye ingenzi ko yitwa Afande King ni umuntu ufite amateka akomeye cyane mu gisirikare ariko kubera ubuzima umuntu aba yaranyuzemo namaze araza kuyatubwira mu buryo burenzeho hanyuma aze kuduha amateka ni umuntu wagiye mu gisirikare wamaze imyaka myinshi mu gisirikare ndetse warwanya ahantu hatandukanye ku buryo ibikorwa bye amateka ye yatuma n'umuntu ukiri muto yibuka yuko igihugu cyacu gifite amateka kandi gifite abantu bafite ibintu bakoze byatumye kimeze uko kimeze uyu munsi reka kwikaze muzehe urakoze cyane tangira utwibwira ya nitwa banyita Muzehe King ariko ubundi amazina yanjye nitwa Nzabakirana Leandre nkaba navukiye Gatsibo mu karere ka Gatsibo abantu bita Gatsibo umurenge wa Gatsibo data akaba yitwaga Rwabizi Yohani Nepomuseni Rwabizi rwa Rukarakamba rwa Rusekampunzi rwa Kabuto ka Kimenyi cy'Abazimya ba Ruregeya Umuziranyende tukaba turi abanyagatsibo rero twebwe muzehe ndashaka ko wenda tuvuga cyane uyu munsi ku mateka yawe mu bijyanye n'igisirikare umuntu aba afite amateka atandukanye mu ngeri zitandukanye ariko abantu bose nagiye mvugana nabo ku bijyanye na Muzehe King arakubwira ati nta hantu atarwanye igisirikare nawe ngo mufitanye amateka akomeye Muzehe King mu gisirikare yakigiye mate yakiyemo kuko bivugwa ko wanarwanye mu warakoze mu bihugu bitandukanye bitari u Rwanda gusa ibisirikare byaho byo wabigize mu te se nk'uduhera hari mu ntangiriro utubwire inzira yakugejeje mu guheka imbunda mu by'ukuri ibibazo byabaye mu Rwanda kwabayeho abantu habayeho guhunga njye nahunze igihugu cy'u Rwanda muri 1961 ariko navuyeyo ku ivuko muri 1959 1960 nari ndangije umwaka wa gatanu Nyagatare hanyuma 1961 Ngoma Nyagatare igihe cya umunsi wa independence nibwo haje habayeho akantu k'akaruvayo baza kurasa abaparakomando bari bari Nyagatare barasa igiterane cy'abantu baturunze mu giterane bararasa cyavuyemo nuko ku mugoroba ariko nabo nta bantu bishe ahubwo bararashe bafata bamwe barabajyana kubafunga ku mugoroba nibwo umukecuru wanjye niwe nari mfite data we yari yarashaje kera afashe umwanzuro turambuka tujya i Bugande ubwo mwambutse 61 61 irangira nibwo twambutse twebwe mugeze Uganda tujya Uganda tujya ahantu bita Kizinga muri ka derifishi ya Kizinga Kizinga tuhaba igihe gito hanyuma baza kutwimura batujyana mu mpunzi za Rukinga twageze Rukinga 62 turahabaye tuhatangira n'amajyima atangira n'ishuri nsubira mu mwaka wa gatatu ko narangije mu mwaka wa gatanu igihe gito nibwo habayeho kujyana abantu mu makambi batandukanye bamwe bajyanye mu Shungezi nibwo natwe twagiye mu gice cya Shungezi ahantu bitaga Gakinga tujya muri kamu ya cumi n'umunani cyumba ya cumi n'umunani
incungerezo yo uyivuze abantu benshi b'abanyarwanda bitabo bibuka yuko hari abantu dufite no mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi bahahungiye icyo gihe hari abuzi ubu ngubu wenda bazwi mu gihugu bari muri mu nkambi imwe abenshi babenshi aho ngaho aho twabana agashungezi hari abahabaye hanyuma baza kwimuka babajyana za tora ariko abagumye inshungezo jenari nkavuga nka nk'ubusugi abantu ndi kumwe nabo ni nka abo nibuka ni nka ariko abo nibuka cyane cyane ni abantu bari mu gisirikare nka jenari kayonga charles abantu nka bari fitinati kano kamatari abo ni abashungezi abandi bo nabonaga abashungezi ni jenari muhire charles muhire nawe twarabanaga ubwo twaturikamo amazi agakinga naho ngaho benshi kuko naje kugeza muri 66 ngiyemva mu kamu ya shungezi ndangije junior secondary 2 nibwo mukuru wanjye wari umushoferi akomeye yatwaraga imodoka z'abapadiri anjyana kwiga Tanzania Tanzania nagiye 66 nsubira mu ishuri njya banshyira mu ishuri kugira ngo menye igiswahili n'iki 67 68 nza kujya Bukoba niyo ari West Lake Region niyo ari region mbese nka province ye njyayo mageze njya hari ahantu hafi n'Ihungo College hari ishuri ryo bitaga umwani secondary school ubwo ni muri Tanzania bo njye rero ngeze muri Tanzania naje guhura n'abanyarwanda abanyarwanda baturuka Burundi kubera ko nakundaga bene wacu nkashakisha bene wacu nza guhura n'umusaza umwe witwaga Rukwavu yari umusaza wo kwa Gatemanyi adise ngo yitwa Gatemanyi bari abantu bo muri Nyaruguru aziranye na sogokuru nyine sogokuru kwa yavuye Kamembe yari yajyanye na Musinga Kamembe hanyuma arazagarutse atura muri za Nyaruguru noneho tuza kumenyana noneho baje bavuye i Burundi bakajya bazana imyenda ya forode bakaza gucuruza imikoba mu mujyi tuza guhura rimwe ariko n'undi munyarwanda ntashobora kubuka izina rye acuruza amashati ishati izo acuruzaga umutanzania umwe ava aho arazambara arayambara ayava nkangaha aragenda agenda nko mu metero nk'eshanu wumva aravuze mu kinyarwanda aravuga ngo bantwariye ngo derura mutanzania ntwariye ishati icyo nakoze kubera uburevisioneri no kumva njye kumwe n'uwacu adashobora guhohoterwa wa mutanzania namufashe n'aya shati ndamukubita mukubise hasi abatanzania bene bakwe baravuga bati uriya muntu mukubise agomba kuba nawe umunyarwanda bahita bantwara banje kwa pirato baravuga ngo bampaye amasaha 24 navuye mu gihugu cyabo ubwo amasomo wari ukiyakomeje cyangwa wari warayarangije amasomo ubu ngubwo ndayataye sindi busubire ikaragwe kwa mukuru wanjye ari we wanyoreje ku ishuri sindi nta handi bujye mfata umwanzuro wo gusubira muri Uganda iyo naraturutse kera ndambuka mva Bukoba namuka Cyaka nubaka abantu bita Mutukura nari naruvise ko bakuru banjye bandi bari baragiye mu mpunzi za Bunyoro abantu bita Cyangwari za Masaka sinari mazi njya Kampala mu mujyi nageze mu Rukerera hanyuma nibwo numvise imodoka ivuga ngo igiye Hoima ari mfite udushiringi nyine narabamaye twa pocket money tw'amafaranga yo kuzakoresha ku ishuri nkodesha njya muri taxi nza ningeza Hoima ngira Imana mpura n'umugabo w'umunyarwanda witwa mukurira ni se wabo wa zibuko n'aba bantu bafite kampani yo kubakisha bitwa ba taratibu aramenya ndamubwira mubaza abakuru wanjye arambwira ati turabana ati ndakujyana mugeze cyangwa ari mu mpunzi arajyana ageza mu mpunzi atyo angejejeyo nyagera nsanga abantu twiganaga umwe barabaye abarimu abandi bakiri aho ngaho ariko mbona narafashe abanyeshuri twiganaga harimo abanyeshuri muri 71
nibayita special force bayita public safety unit batujyana kujya badutrainingira mu police turangira batujyana mu military training twakoze training ebiri igi police ni igisirikare barangije baraza batugira bate badushyira mu kigo baterane abantu 700 twese nta muntu numwe kugira ngo atwinjizemo twabanza gutona umurongo ukavuga uri we n'ubwoko bwawe ngire cyanyije naho ngaho niho nari mfite izina tutangiye gukina nahise nitwa Julius Rwawire izina ry'irinyoro bahita bamenura izina nitwa iryo zina muri iyo uniti yacu ntabwo bashyiragamo abandi bwoko hajyagamo Rugwara Aringa Rugwara Aivu Rugwara Maracha na Kakwa amoko ya West Nile no hakajyamo abandi bantu baba ntabwo nabita abagome bari abantu nyine batavugirwamo bagashyiramo Rwenzori abakonja Westerners abajyemo n'abakonja benshi bagashyiramo n'abanyarwanda kuko abanyarwanda n'abandi niyo bwana n'abantu bubaga none ngira muri ikipe y'abanyoro ariko se ntabwo bari bazi hagati abantu bari bazi inkomoko yawe yuko mu by'ukuri ukomoka i Rwanda ntabwo babimenyaga ufite impamvu buriya ndi masindi nyine ndi mu baterari aho ngaho aho twari turi dutegereje inambazi n'abarantwaye batyo hari mushiki wa leta na Colonel Johnson arangane none twari kumwe nawe yari retirinze Johnson mushiki we yari yararongowe n'ubwoko bw'abami ba Bunyoro babita Babito noneho nakundaga gusohoka nkajyayo uko umushiki we ni murumuna w'umugore w'umukuru wanjye ese yari muramu wanjye noneho abo bami ba Bunyoro nabo bakaba basanzire bacu kuko twarongoye ahantu hamwe noneho bakamfata nk'umwana wabo nabo ni abantu bafite isura nk'iy'abanyarwanda n'iki cyose bakamfata nk'abo bo turangije training njyewe mu masindi baramfashe bati ni mutwara w'abana kuko bazi gusoma no kwandika ubajyane muri ya uniti turagiye tugiye Naguru police college aho ngaho public safety unit aho twabaga akazi kacu cyane cyane yari operations kujya kurinda borders tukarinda presidential lodges tukakorana tukareba na situation y'abantu bashobora gusabota Kampala kuko akenshi cyane cyane twibandaga Kampala igeze aho habamo zero umujura zero umujura zero twafashe abantu bitwa amahagi haji ndibuka haji witwaga Nyenje yari afite kampani y'abajura bamenaga za banks bakatwara amafaranga y'amabanki n'iki yose twaje kubashyira ku firing squad ndabyuka muri 1984 ahantu bita Nagarama abajura kuva uwo Kampala ukajugunya amashingi hasi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba nta muntu uyafashe niko kazi kacu twari abantu nyine wenda ababizi abazi PS icyo gihe n'abasirikare babikubwira ko ntago uretse marine Uganda Marines abandi bose ntago twavuganaga nabo kuko nagiye rero mu gisirikare ndagenda mba mu PSU twajya tujya gukora operations mu Tukura ku boda PSU ni yayindi public safety unit public safety unit tugakora ku borders mu Tukura na nyuma y'amezi atatu hakaza indi unit ikajya kubasimbura hakaza abandi twe tugakora mu nyine ku presidential lodge za Muyanga lodge Entebbe special duties ibintu nk'ibyo 77 rero 78 78 baza kudusubiza mu hamwe ubwo intambara ya Tanzania yari yatangiye bamaze gukatinga buriji igabanya Uganda na Tanzania ya Chaka bayiciye biba ngombwa twebwe bari abakoze muri teri training twese kuba tujyana mu mayunitsi aho twari twarakoreye training njye nari narayikoreye mu school of infantry Kabamba duhita tujya gukora ryoga ahantu bita Busekuru ngoma w'abazimbabwe bari baratreninga abazimbabwe tuhamara iminsi mike batujyana mu mayuniti yacu aho twaturutse
nimungiye kabamba rero njya kabamba mageze masanga umunyarwanda witwaga Munyaneza Frank mukuru wa leta ya Fande Barinda sanga niwe osi headquarter nayo umunyarwanda nakunze nabonye mbona nsanga namushyikiraho kuko nari namuzi shungeze noneho aka mbese mva ndi kumwe nisazuye mwembe muri mu gisirikare cya Idi Amin Frank ndamwegera ndamwibwira ahubwo yatoka ati nta kibazo ati ngiye njye wose ndi kutanga ngira ikibazo uzajya ugira ute uzambwira ariko nta kibazo nagomba kugira ko nabaga ndi kumwe n'abandi basirikare n'iki cyose dutangira kujya mu mambushi tuva aho tujya ahantu bita mu ntutsi tujya aho tujya za Sembabure turaboneza tujya mu Masaka hafi na barakisi ya Kasege yagirwa tuboroka uwo muhanda uva Masaka uza mu Bende hari bataye Taiga Batare niho yabaga sikuru bivatira naho yabaga tuboroka uwo muhanda ku buryo abasirikare bari baturutse Tanzania bari aho bitaga aba UNRF n'abasirikare ba TZ bari baje gufata Uganda ntabwo twaba dufashe baboneje igikundi kimwe cyari kirimo uhita gihugu cyakomeje Kampala muhanda Masaka Kampala Road abandi ba Museveni na n'indi groupe ya Fanderet Gisa Fred hari yari yanyuze Kasese yanyuze muhanda wa Kasese bari bahuye na Colonel Yorokamu Tiziwayo wari ufite Western Command yacu bahuriye ngepfo twebwe turababuruka bananirwa kwinjira mu Bende n'abagerageje kunyura kuza Masaka ngo banyure Kibibi baze mu Bende nabo bararashwe tubabuza kwinjira noneho bahita joka n'ikikundi cyo kirazamuka gifata Kampala ku itariki enye z'ukwa cumi na kumwe twumva Kampala yafashwe twebwe tukiri Sembabure yongeye hafi na Masaka nakuvaho noneho Westerners bantuza babandi twari turi kumwe bahita binjira mu Ifaru bahita hazanamo noneho amacakubiri batangira kuharasinga Westerners twebonye aba Western abantu barimo batarabarugwa batari ubwoko bwabo bwa Westerners baraduta bajya mu Ifaru abandi bajya mu makamyo baripakira baragenda bageze mu barakisi Kabamba bashyiramo abantu babo baraboneza baragenda twe tugera n'amaguru kuva Sembabure dusubira mu Bende dusubira Kabamba mu barakisi tugeze mu nzira muza gukubitana n'umunyarwanda umwe witwaga Ranze ko Paul Rutonda Byagatonda yabaga mu sikuru vuba ataraginja arambwiye ati ubu urajya hehe warize tukaboneza tukajya Toro twagiye twivanga mu mpunzi za Toro ko Kampala yafashwe namubwira njyewe ntabwo twavuga ngo tugiye cyaka iyo ngiyo ntabwo twagerayo aha ngaha bagomba kuba turi hafi bashobora kudufata dukomeze ubona tugera mu Bende turebe ahantu twajya tujye muri ahantu aba banyarwanda bamaze iminsi batungiraho bagiye barongora inka zabo bagomba kuba baragiye mu mashyamba tujye turebe ahantu tujye mu ishyamba duture situwasiyo niba nimara kuba nziza tuzagira dute twebwe tuzareba ukuntu nanone twintegera nangwa se tuzajya kuri ripoti Byagatonda aranga we aragenda nanjye nkomeza ngenda ngeze nko mu 2008 yenda kugera mu barakisi Kabamba mu bitaro n'umuntu w'umurundi ariko yari yaraje mu gisirikare ariko niba abarundi bavugaga ikigande yitwa Semakura twabonaga nyine mu sikuru vuba infantiri namusanze nko mu sikuru arambwira ati watu ni mu birometero 9 uvuye ku muhanda wa main road ngi twigire mu ishyamba iyo ngiyo tugende tugende tubiyongeye niba mara kunyura ngo twe tuzakatishake uburyo umuntu ashaka uburyo uzatani iwanyu numva angiri inama turabona turagenda tugeze mu nzira iyo tugenda tujya ahantu bita Kayita Mbogo Kasambya hari rero station yari ariko twe twari turi hino yayo nibuka ko ndi mu uniform mfite imbunda n'amasasu ese ndakomezanye n'iki kibunda n'iyi mbunda bambe n'aya masasu nta barati by'umusoro na hirya na mfite umunda nzamerane sinzabona nagiye hirya ngo ni umugande witwaga Mukasa Yozefu ndamubwira nizana ibyo bintu zana ibarati y'umusoro
urahe n'amashinge ufite aho ngaho uyame nkomeze nigendere kuko uriho ushaka ubuzima bwawe amabara atatu y'umunsi yasoraga amashinge magana atanu ari umukire cyane amuvana muri ipantaro yari yambaye akaki n'ishati mbyambariramo imbere ya inifomu inifomu uyirenzaho ntabwo yahitaye n'imbunayine ubwo mbonye ibyangombwa bishobora kumpindura uwo nshaka guhindukaho ndagenda turagenda tujyana na wa semakuru turagenda tugeze ahantu aho ngaho ukahita mbogo tujya muri bene wabo b'abarundi noneho bankorera umupango bigeze nimugoroba bigaragara ko baragiye baragambana baravuga ati uyu nguyu namuvanye hariya musikuru kandi turafite imbunda muri iki tuzi nijoro tuze kumwica tufate imbunda tuzajya tuzibisha dukore ibinyanga mbese ni abantu b'abarundi bazabuye kure iyo ngiyo baba bari abantu b'abagome gusa noneho nkabona batangiye guhindura isura ndabona batangiye guhindura isura ibyo twaganiraga nkabona ntabwo ari byo bashaka gukora ndavuga ni ahantu abantu ntibabi cyane bashobora kunyica ngendana nicaye ku muriro hanze bigeze mu gitondo nka saa yine haza umusaza kumva aho twari turi hafi hari hafi n'ibiraro by'inka by'abanyarwanda bagiye bahunga nyine intambara hafi aho ngaho umusaza aje aranyitegereza abona nicaye ku muriro arandamutsa ati bite shaka ko ndeba usa nk'aho uri umunyarwanda n'undi munyarwanda hari umusaza ukinyeye imyenda twagarutse akuma ati se ati ko ndeba uranga ndanga naje muri kimwe zacu barazinyaze bazivanye imbarara none naguye umudari ndanga nari ako akurikiye nabuze aho iyo barengeye ubwo ntabwo yamenye ko uri umusirikare imbunda ya myenda mba nabibwitse ahantu ariko nambaye ya myenda yagiye mu kazi arambaza si wowe wanyuraga nayo ntiwacu ni imbarara imbarara kwande mubwira data ati na nyoko witwa kanaka niyi atahaguruka akavuna umuheto ati ukaburanga muri aba batindura bashaka gucya tuve tugere tujye hariya ahantu hari we rero nsanga bafite inka bafite amata baranyondora kumbe ndamubwira ntabwo njyana nawe genda nugera mu rugo ni ikiraro cye n'ubutangire bati nugeza rwose ikiraro cye n'ubutangire aho nicyo ngicyo ndaje nanga kugira ngo naza guta ibikoresho byanjye ndaje aragenda agiye mfata ya munanya nayo nazingiye mu muntu nashyize mu kuguru k'ipantaro nazingiyeho n'izo n'ishati ndagenda mu gihuru hafi ye mbishyira mu gihuru kumwe ko mbishyira mu gihuru umuhungu we arajya inyana ku gasozi arimo kundeba anyura inyuma aragenda abona asanga n'imbunda ari mu ipantaro araceceka ndagiye baranyakiriye turaganire bati kose iwanyu turabazi umusaza nyine umuntu wari wabanye n'iwacu cyane mubwira ati na sogokuru wawe ry'umugabo ati namusize atari gashari ati sinzi uko bimumereye nawe ati sinzi ukuntu bimumereye uko ameze ubwo mbayeho mu gitondo cyaho wa musore wabonye yambunda azamuka atari kubaza wari umusirikare atari ibintu nabonye mu gihuru n'indobo bishyizemo ntiwabibonye ati nabibonye nivayo nkubwire mubare shaho nkuru umunyarwanda ati ni umusirikare ariko wumvise ko leta bayifashe none ngenda ashaka uburyo bwo kuzasubira iwacu imbarara iwacu n'imbarara ntabwo najya na biriya bintu cyo gukora dore mufite inka izi nka zanyu ziri ku ijana ntabwo buzabaho zidafite umurinzi we mugisha imbunda ndangamujyanye hirya na mutureninzi igisirimu ni imbunda za gisirimu gupande ziriya ziriya ni za faransa buriya ni uko n'amabuto gukanda amabuto ukuntu ndafungura mu magazine ndafungura ndazimwereka mbisubiremo nirwa nimwigisha bya saa munani yakamiritse ndamubwira rero iyi mbunda uzagira ubibwira izakwica iyi mbunda ni iyawe yo kurinda izi nka za muzehe nawe umunsi nzagaruka muzamu imbunda yawe urabyumvise turabyumvise nanjye reka nkuhere rero misiyo nshakira amavuta idebe ry'amavuta urime ryikorere ngenzi aryane mu isoko nigera mu isoko ndigurishe aya mafaranga zange zikamara
ati ngenda kwabire fry pans ajye mugura ati shaka madiba abiri amavuta we icyo rero cyaraga amavuta nagira ngo nyere n'umucuruzi ninjire mu soko nimaza nk'imodoka ijya he aho ijya hariho hose nyurire kuko mfite amabara y'imisoro mfite n'imyenda nubwo idafuze ariko mfite n'imyenda ya civile byaba ndabimuhaye tayari hashira ibyumweru bitatu arantwara ati ngo tujye mu isoko ahantu bita bubanda tugiye tugeze bubanda asanga isoko nsangamo n'umugabo w'umucori umwe ashaka no kumenya mbona ariruka nsaragiye ariko sinabyitaho baza nawe yarahungaga baza yarageze ngo nange nabaye umukombozi hanyuma mbona akamodoka kayirekisi kantwaye kangeza ubu ngubwo nyine y'amavuta turagurisha mbaza inzira ukuntu imeze barambwira bati handa tugeze twarwanye n'abatanzaniya yitwa madu barambwira bati imodoka za bisi zirahari za yusufurure yari yabaye perezida wa uganda nurira akayirekisi kari kaje kapikapu kari kaje mu isoko bangeza aho ngaho madu ku tiredingi senta mpita mbona bisi ndayurira irajya ningeza kuri rodi buroka na tete kampara ugiye kampara mpageze masanga kurode buroko masanga abantu b'abanyankore bari banzi ariko yemerwa ibyo ari byo igihe bakiragaraye mbona nyuzeho na tete kurode buroko hari hafi no kwinjira mu tiredingi senta na tete kamara sinongera gusubira ku murongo njya mu bisi nigendera n'amaguru ntabwo igishanga najyananya na tete ndazamuka njya mengo njya ku bana ba mukuru wanjye aho bari nsanga umuhungu wa mukuru wanjye wari mu mekanizi de rekonesansi regimenti marire baramufashe arafunze bamujyanye ginjya bamufunze yitwa gatiyofire yarapfuye yari mu ntara ye nyuma yaho yaje gufungurwa ajya mu ntara ye yari mu reveni sitiri baza kumwicira ahantu bita soroti bamucana na burigade komanda yitwa ngoga mu ntara ye nsanga noneho bashyitse barambwira bati barabakuru ba mukuru wanjye barambwira bati tiyofire wa mutwe yagiye ginjya none nawe urahageze ahangaha baragutwara dore ahangaha muri iyi nzu twari wodi kampara iyi nzu abakombozi bose bafashe leta mu kanya bagiye kuza baba baje kureba abakobwa baba baje kureba iki bati rero ujya mu gitanda uryame ubw'iki nanjye njya mu gitanda uraryamye nkajya numva baje nyine abakombozi bivuga ibigwi ko bafashe ubwo bari abasirikare batanze abasirikare b'abanyarwanda baje bari kurutinga mu mihanda yose baje bari kurutinga za mbarara za mazaga za abanyarwanda binjiyemo ba yunderefu binjiyemo aho nkumva amajwi yabo bamwe nk'abamenya nk'abihorera bene nk'ibyo ngibyo bigeze nijoro noneho mbona umukobwa umwe witwa Jennifer mukuru nawe rero nimushakire ukuntu njya imbarara ukuntu ndi burenge ntabwo kampani baramfata kuko njyewe barakisi yanjye nabaga nyine aho nabaga bari banze kampani yose yari hafi yose yari nzi ntabwo nzagumanga ndabona bimeze nabi noneho mu gitondo arambwira ati ninza kuva mu mujyi ndaza kuza nkubwira amakuru n'amashini bigenda nanjye nza gutabanyika umusirikare ntabwo ushobora kwirirwa wicaye mu nzu ntabwo nabishobora ndasohoka manuka na kivubo nikubisa ahantu ukunoza ku na bugabo rodi nkata nk'ujya na te katangaho twari twaramenyereye kunywera akantu ka warage iyo ngeze mu nzira nkubitana n'umuzirikare batabagitse witwa gatuma kwa sebwe wo mu kigo twari tuziranye urimo kumagamaga ati atabantu muhanga yabamaze abafata paul muhanga ari minisitiri wa interinete afiyazi w'icyo gihe sinzi uwo bari bashyizeho ati muhanga abasirikare bose yabafata babafata babarundanira cyane cyane ati babandi babaganagura ati rero tubaragufata ni we yari umushoferi wa musayide dekotazi ubwo mpita numva ko bimeze nabi ndaza nsubira mu rugo mu gitondo wa mukobwa mu mafaranga ndagendanaga imodoka na kivubo ndamanuka njya imbarara ndavuga nawe kujya imbarara kujya shungezi reka njye kureba sogokuru gashari ndebe ko hari umubyeyi witwaga ry'umugabe ndamanuka ngezeyo musangayo nsanga n'umukuru wanjye wundi nawe niwe yabaga noneho mama ndahunga nza kucanganira nawe kuko yari yarigeze kunsanga ikamara muri izo sipesho dutizi
Tutsubiye special duties bajya badupanga no kurinda ba VIPs njewe najyaga njya kurinda ntabwo najyaraga mu nzu ariko narindaga Kigeli Kigeli gihe yari yarahungiye yari Kampala ku Buganda Road none twebwe twakoraga special duties twaragendaga nyine twayinyuza kureba ko babaga bafite nyine abantu bavuga bati bashobora kumuhitana n'ibi byose b'abanyarwanda twatinyaga abanyarwanda abo rero nzewe twajyaga duhurira aho ngaho yari aje kumureba n'iki byose turaganira ndamutekereza rero bimeze nabi ndagirana nubwo ashaka ku Gikongo arambwira ati ntabwo ushobora ku Gikongo Kongo urajyayo se urasangayo ndi mwese ndagiyeyi ngezeho ndamubwira rero ngiye ku Rwanda uzaravuga ati si Rwanda warahunze urajya i Rwanda ubu urumva uzabaho ntabwo ari ngiye i Rwanda ubwo ni mu buhe mwaka ni 1979 ukwezi kwa 12 muze atahati ntabwo ugiye kukugira Rwanda byose nawe kugira inama atahubwo yabushoboye ati wajya Tanzania ukajya kurira mukuru wawe Tanzania ni Rwanda kandi noneho nzajyaho nzabaho noneho ati genda ugiye ncungeza ujye kureba umukecuru ujyagera ati uzarebe ko nusanga hanze bimeze neza uzi kumera ngaho kuzageza ibintu bizagimerera neza muzabwira data wacu witwa Yozefu na n'uwo ariho umuhungu we ati tujye biharwe ashakire akamasa gatoya akamasa wenda ntiyavuze gatoya tumushakire akamasa hanyuma murebe ko mwashaza abashumba bafite amafaranga amashiringi bayamuye ati azakoresha yigendere turajya tujya biharwe tuhasanga umushumba umwe ari umwaze aduha amashiringi 800 ubu ngubu ndarazara ndaraho ngaho ndamushimira mu gitondo zinduka njya ashungeze mu kado refugee yashungeze aho umukecuru wanjye yabaga njya kuba kwa se wa Fanda Jacobo Tumwine nawe ni mukuru wanjye yari umuhungu wa data tuba aho ngaho hanyuma aza kuvaho abantu mbese abantu ntabwo bose bakunda bagenzi babo havamo umuntu abantu bamwe bajya kuvugira military police mbarara ko komo ara basirikare bamene bari shungeze noneho umwana w'umukuru wanjye arazarambwira ati mbonye abasirikare bo kuza muri iki gice ati kandi hari umugore ushobora kuba yarakuvuze kuraka ubona ese ndara aho ngaho buracya mu gitondo ntabwo nari muri urwo rugo naraye ahandi hantu buracya mu gitondo mfata inzira njya ndambuka njya nyura mu Kagera njya Tanzania hariyo mukuru wanjye mukuru aho wari warantwaye ku ishuri hariyo na murumuna wanjye nawe yararangije kwiga yigaga Mwanza mu ishuri mu School of Environmental Health yararangije nawe akora abantu bita ibushuri abantu bita ibirenge ndatorongera ndakomeza ndagenda nyura mu Kagera ndagenda iyo nzira nakoresheje niyo abantu baturuka i Burundi baza mu Nkotanyi niyo bakoresheje iyo nafunguye iyo ngiyo ndagenda nuka ahita za Kibimba ndamanuka njya mu Mabira ndagenda noneho nkatangira Kimuri ndagenda njya muri hari bene babarimo twari tuzaranye na bari babaga aho ngaho mama ari misi mike hanyuma njya Rurenge njya gushaka muri umuntu wanjye ngo yari yarangije kwiga ari umuganga ndagenda nawe arambwira ati rero ati ntabwo uzashobora Tanzania ati nubwo wabaye mu Tanzania ariko ndabona characters zawe utashobora zarahindutse ati urasa nkaho rimwe uzibagira ukavuga ko ari umusirikare kandi wazakwica reka nkuhe amashiringi ukomeze wigerere n'i Rwanda ubu ni muhe mwaka muri 1980 muri 1980 namaze amezi atatu muri 1980 mu kwezi kwa mbere amashiringi 200 ndazamutse ngeze ikarabu ngiye kwa mukuru wanjye aho ni mukuru wari ashyize mu ishuri nari naratinye gusubira kubera mu nyanga ya Narakosa aye naranyakira arambwira ati nari yo irengero ryawe ati nategereje kuza gufata amashiringi ngo ujye mu ishuri ndakubura nawe aho wagiye nawe ni burya hari abantu baje bageze ngo barashuka tujya i Bugande njya mu gisirikare n'ubu ndi umusirikare ati uri umusirikare ati reka rero nkubwire ati angana kumara kabiri atabwo ugira uvuga uvuye aha ngaha ati kuko batazakwica aba banyambo bazakwica baranakuza
arajya nasabira icyo igipapuro kwa katibukata ni uko wajya kwa kose kwa umuyobozi w'umurenge bamuteraho kashe kivuga ngo n'umutanzaniya ngiye kujya i Rwanda gusura abantu ati bikuru bijya akayanga ku polisi kubiteza ku polisi ati twagukurikirana ati genda kuri icyo ngicyo ati uzagende ntacyo bazagutwara atugiye kureba bashiki bane mfite bashiki bane babiri i Rwanda ngo turagiye ubwo mu gitondo ndazindutse naje nsubira ya nzira yanyambukije ndazangira kagera nanone ndambuka ndazangira mu rugo mbona umukecuru ndamubwira njyewe ngiye i Rwanda umukecuru ikintu cyakoze yankoreye ikimenyetso cy'umusaraba arambwira ati genda uzagera amahoro nta kibazo ndaza ngize ariya uriya nyabwishongeze urazi neza njye ntabwo mazi nyabwishongeze ni ku mupaka ariko hatari kuri duwani ni ahantu hari inzira za panya z'abantu bambukiramo masanga hari marirahinda hari ikawa Rwanda icyo gihe habyarimo naguragamo kawa ya Uganda cyane mageze nari umusore ndeba kwinjira mu Rwanda na bazanyica navuye i Rwanda numva Rwanda ari abantu babi bashobora kwica abantu noneho mfata umwanzuro ko ngomba kwikorera ikawa nkahinduka kigingi kugira ngo nzabone uko nzinjira muri iki gihugu noneho ikawa bapakuraga mu makamyo i Buganda hakurya njye nkikorera ibiro 30 by'ikawa iseye nkabyamutsa mu muvumba nkabigeza nyabwishongeze hakurya abacuruzi b'i Rwanda baguriraga barankunda cyane baravuga ati uyu musore uyu mumirika ko arikorera byinshi noneho barandwanira buri muri komeresa akajya ashaka kugira ngo mwikorere kuko nijye wikoreraga nkangira mu mazi nta kibazo ariko mu by'ukuri wabyikoreraga udashaka amafaranga uri kugira ngo yari munsi yo kugira ngo mumenyane n'abo bantu bahuriye mbona ukuntu uzagera ne nzaza nkagera i Rwanda nakandagiraga nyine ku butaka bw'i Rwanda nkumva ko bashobora kunyica twese nuko ideoloji niko yari imeze icyo gihe noneho umunsi wose mpakurura mbona amashini mbona amafaranga yabaye mu mufuka mbese ntagira nanjye nabaye umukozi mwiza cyane menyana noneho n'umuhaji umwe nawe wari warahunze witwaga Nteye abwara Nteye wa Uganda yari yarahungiye i Rwanda ndamubaza ariko umuntu yagera i Kigali ati atati biroroshye atanga ati hari n'umugabo witwa Muhanuza Hamuduru utwara imodoka ya Vapamu ati naza ndamukubwirira gutwara iwanyu Gatsibo urumva noneho nsubiye kwivuka ahandi ho nari nahunze Gatsibo ko egizagitire aho navukiye niho nasubiye ahantu bakuzi neza banzi neza noneho ngiye kwiyahura ndavuga ngenda banyice nangwa se nica umuntu ibintu bibiri nagendaga ku bintu bibiri ariko gupfa nangwa nange nica umuntu ko nta kundi byari byararangiye nariyanze ubwo hagiye ampereza wa mugabo witwa Hamuduru arazana aho kugira ngo njyane ingarama anjyana ahantu bita Rukomo kanseri ari imaze angezeho saa cyenda za nimugoroba arambwira ati genda dore shamirita iwanyu dore ni hari Gatsibo dore urakomeza uwo muhanda uragenda ataragera uragerayo ati nangwa urabona n'imodoka mu nzira kugeza ati nge ntabwo nkigiyeyo ntangira kugera n'igitsika ahantu ho ntazi ndaje namusinya agahita ndaje ngeze ngarama ngarama nageze saa mbiri z'ijoro ariko se hagati aho tageti yari ukuza ukaza mu Rwanda ukahaba ukaba ari ukomereza ubuzima tageti yari iyihe mu by'ukuri urumva nari nabuze umusimamo nari nabuze ahantu ho ngomba kuba kongo nari natakaye ntabwo najya ngomba kujya i Kongo abandi bari baragiye kera bahungiye za Kongo Sudani ntabwo nashobora kujya Sudani Tanzania ho nari ngiye nasanze ibintu bimeze nabi ariho nari nzi noneho nzi i Rwanda kubera ko nari mfite bashiki bange babiri ndavuga nimpagera wenda bazashakira ubuzima reka ngiyeyo ndaza rero nongeze ingarama saa mbiri z'ijoro nsanga hari amatara amashanyarazi kera kandi navuye hatari amashanyarazi nubwo nari umwana ariko nari maze nakubwiye ko navuye i Rwanda ndangije umwaka wa gatanu nari mukuru noneho mpimiranya agasozi k'iwacu Gatsibo mbona kabaye kagufi nareba nkabona karabaye kagufi nkavuga kariya agasozi ntabwo ari Gatsibo kari ndende iriya kari ngufi kumbe ni kubera ko nakuze nako nari maze igihe ntakabona ndakomeza arazamuka ngera ahantu aho abaparokomando bamanukiye mu mutaka aba bita Gatungo
ndahabona ndahamenye ndahibuka ko naje nirukanka nje kureba abazungu bamanukira mu ndege nyine bamanukira aho ngaho icyo gihe ndazamuka agera ku muhanda ujya ku ishuri ryo data yubakishije ryanyu bita Gitinda data ni waho wakishije ishuri ni naryo twizemo twese niho nabo narangije umwaka wa gatanu niganaga na Mudenge mukuru wa Mugambage wafane Mugambage twariganaga mu ishuri rimwe ubwo ndagenda ngeze kuri iryo shuri ndagenda ngera hakunze aho twari dutuye basanga hari akabari ndahibuka ndinjizaga umugabo wari urimo ucuruza ndamuramutsa mwiriwe Mirita wiriwe bite amakuru ninyotiranyije mu icupa ry'urwawe wararizana noneho misiyo yanjye ari ugushaka umuntu twari tuziranye aho ngaho nibura andaze kuko mushiki wanjye hari hasigaye nk'ibirometero nka cumi na bingahe kugira ngo mugereho ubwo igihe mfashe icupa ndamubwira ariko ni umuntu witwa Gahunde ntabwo wamumenya ati Gahunde ati wazanga nk' inzoga ati Gahunde se muzanye njye ni umutandiboyi imodoka yanjye imodoka nakoragaho yapfiriye mu ishyamba rya Cyabayaga naje gushaka umukanisi Gatsibo hejuru hariya kugira ngo ejo azajye kuyidukorera njyewe mbundi mbi Kigali ati nkamubwira se aragenda amubyukije gahunda akingubita amaso ntiyamenye uwo ndiwe warahindutse arashize imyaka arashize imyaka makumyabiri n'itandatu noneho ndamubwira nturaho gahunda ati ndamubwira nti ariko ntitutiriwe tujya muri byinshi umwana witwaga Riyandere wabaga aha ngaha uramuze ati Riyandere uko rwabizimye akaba arahuze kera barageze Riyandere ati ariko nireba neza witegereza urebe ko ntasa na Riyandere ati yambaye yirahira data noneho ati yambaye rwabizimye ati kuri ya adaguruka turamukagira abanyarwanda ubundi mu muco wa kinyarwanda ngo barakundanaga turakomeranye iyo duyobora na nyina baramwumvise ati uwo mwana uramukije n'uwandi undi aramubwira ati ni Riyandere ati uramenye ati ibisabo by'inka zabo dore ngibi dore aho biri ati hatagira umuntu ukora kuri uwo mwana kugeza mu gitondo wari nyina ubivuga umugabo yararoga afite umugore n'abana babiri arantwaye anjyanye mu rugo abana babiri nyuma umugore akurikiraho gahunda akurikiraho nanjye njya ku murere banyorosa umwenda w'uwo mugore aho ariho manda wiyorosa waba urakeye uwahoze ari mu rugo minisitiri wa komine Ngarama witwa Kabutura Antoine yari n'umwarimu kera aba yabimenye ko naje ijoro ryose sekiteri yose yamenye ko narayo aho ngaho twagiye gucya saa kumi n'imwe ngenda nabyutse ndimo gukora nkora ma egisesayizi yanjye nitegura kuko navuga ngo ikiri buze kuba cyose ngomba kugifesinga ayiza nabi nangwa neza ahageze aka kana kagiye ari gatoya ati nakibutse koko ati niko ati kagiye ari gatoya mbese n'abaturage barakomeza barashamara noneho aza kuza umugabo twari twasigiye ibintu byacu wundi akihagera aza yitwaje inkoni arambwa ati ni konya n'imbwa ati kuntu uraranga ati ndi ari hakurya ku cyutashe ahita cyangwa tugende ahita mvana muri ya kipe y'abantu aranyobora arazamura Gatsibo kuri komine amanura kuri Gatsibo anjyana epfo ahantu bita Nyabicwamba niho mushiki wanjye yari atuye angeza kwa mushiki wanjye atyo mushiki wanjye arambona aranyakira icyantangaje ni uko yambaye irangamuntu ye irimo izina rye n'ifoto ye ngo ngiye mbigendera y'u Rwanda ya mushiki wawe se ukabigendera yo gute urumva amazina ni cyane yitwa Kagira na Mukakavuta ukabigendera uvuga ko ariko witwa se ni cyane byarashobotse kandi nageze i Kigali kuri iyo rangamuntu ntawe ugeze ayimbaza ariko nari nyifite nizeye ko nibambaza nzayibereka kuko yarambwiye ati ntakina gukorera yarambwiye ati turikanaje ati buse ndakugira neti i Kigali se wajyaga kumara igihe wabonye mushiki wawe mwabonanye wabonye aho uba kuki wumva ushaka gukomeza ukajya i Kigali mushiki wanjye aho ngaho yabaga urumva ko ariho navukiye njyewe misiyo yanjye ntabwo ari ukuguma i Kigali bambaye ari ukuguma i Gatsibo agomba kuza mu mujyi nkashaka ubuzima nawe ugakomeza nkatorongera ngashaka ahandi honge i Rwanda nahunze nzi ibitendo byaho ntabwo najya kwaguma ubu ngubwo mu gitondo njye narababeshye ndashaka gusubira iwacu mbuganire
bankubita inote ya bitanu uzi inote ya tezeva ya bitanu ukuntu yari icyo gihe kwivunja byonyine byari ikibazo barayampaye ngeze kabaroreho kugira ngo mbone icyo njye kagitumba mbone ziri i Kigali nkigere i Kigali kuri rompu hariya hepfo hariya kuri rompu nahise nkubita n'umusirikare umwe wabaga musimba batarari twa Pascal Ngayabera mwabanaga mu gisirikare cya Amini tubana mba ndamubonye ati nawe aratangira ati igeze ute nibwo nyinjiraga ati reka da yacuruzaga bomboni hariya ku isoko hari igaraje y'uwitwaga Gatongore niwe yacuruzaga bomboni ati vuba njye kukwereka n'abandi hano hari kuri foto na Zari hariya hafi na Electrogas hari umuntu witwaga Marcel yaratutse Ginji antwara arambwira ati nkugira ikibazo ati mama atuye mu Kimucanga ati ubu ngubu niyo tuza kurara ubwo nyine mbonye imibereho ku munsi wa kabiri turi mu mujyi mu bitaro n'umuhungu wa data wacu yitwaga Loise yari yaraturutse i Kinshasa ati my friend ati urimo kuzunguruka aha ngaha ati mushiki wawe niba ufite mushiki wawe niwe nkurikira wundi wabaga i Kigali we yasigaye i Rwanda yiga aza kurongorwa n'umuretona wa Kayibanda umuretona witwaga Karamu Evariste amurongoye barabana baranabyara n'abana babo bararanga bamwe mu mwaba umwe ejo bundi yari yarabaye na visi meya wa Gasabo mu minsi yashize ubwo noneho ati mushiki njye kukwereka mushiki wawe nta nubwo naramutegezaga n'ubwo arantwaye anjyanye ishyoro njye kurisomerwa ni umugabo we bari izina rero aramufasha aramufunga amufungira umurengeri muri sipesiyali aramwumiza cya gihe cy'Akayibanda bavaho abanyanduga nyine babonye ibibazo aramwumiza none ankubise amaso we yaranezerewe aravuga ati ibibazo byanyu bya Uganda narabimenye ati nari nzi ko ari umusirikare koko ati ariko nanjye ahangaha ati umuntu witwa Rizindi shaho ati ngize imana nkabona ukuntu namugira ati namukorera ibintu bibi cyane ati yaramfunze ufunguza rero ubunyo nagira mushiki wanjye wari wararongowe n'umuntu ukomeye wundi muri iyo leta nyine ati ntago mbona naravuyemo mbese nawe yari yabaye uwari muri amo mpamvu uri kubwira ariko umwe konta cyane yarababaye turabanye ngo muri somerwa ntangira no gukina umupira somerwa wa mupira wanjye nawe sinawureka nkajya nyuzamo ngakina agapira atangiye kuvuga wa musore wamumereta w'igatsibo aza agapira yansanga atari byo nisubira mu mujyi nsanga b'abagande b'abasirikare banjye turaze turabanye havamo umwe arambwira turabizi azi tujya gusenga mu rusengero rw'ababatisita atera abazungu b'abanyamerika ati nuhagera tuzakoresha uburyo bwose basaba akazi bumva bavugaga icyongereza sawa turagenda tugeze mu rusengero tukinjiramo dutya bati mbona n'abantu b'abafundi baravuga bati twe dufite n'akazi k'ubuyeda aha ngaha waba ukora akazi k'ubuyeda nta kibazo nta musore mfite imbaraga ndareba gukomeza rero kwandagara ndavugana na Kamazi mbe nkora ubuyeda ni njye wubatse rero urusengero rw'abatisita hariya hejuru y'agakinjiro hariya ndarwubaka hajya nari ribuye bakavuga bati uriya mumereta w'ibyumba nta wundi twakoresha uriya musore afite imbaraga kwera kuba batazi ko ari imyitozo yagiye ndimo gukora ubwo ntariya mabuye iyo tukiri muri ibi turangije urusengero rwenda kuzura haza pasiteri turimo gusenga ku cyumweru ati abakirisitu ubu bafite umutima mwiza w'umuntu umutima w'impuhwe muze mwandikishe ati hari impunzi zaturutse i Bugande zo birukanye z'abagande ubwote yazirukanye ati zaje mu Mutara tujye kuzubakira ninjye wa mbere wamanitse ukuboko hejuru ndamanika bate uriya mumereta wawe niwe w'umuyede yarabyemeye kandi abahungu bakwiye kuba bari mu gikundi cyawe kuko urumva ko njye maze kwiyandikisha banyanditse ngo ndi umuvoronteri ugiye gufasha impunzi kubera imishoni yanjye ari kugira ngo niyo muzi ni regisita rigiye nibera impunzi ndetse guhangayika muri uru Rwanda ubwo baratwanditse mu gitondo bajyana lisite bajyana kwa buri kumwe wa karere wayoboraga Nyarugenge baduteraho kashe uwo w'igipapuro bakizanye umuzungu witwaga Randolph w'umunyamerika ejo perezida ari aha ngaha mu mujyi adushyira mu modoka aratujyana tugeze i Gabiro
nakindi bavuga muzungu nacyo yavuga yavanaga mu mutwe gusaba bambona oniva twa tuze kumbe nanye ndimo ndagiye soye tira muri base tuzaza muzungu ndu mubiri gitwa Leo Stoofs ari kumwe n'abakuru wa Rouge ari kumwe na affaires sociales n'abamina Sodeco n'ibiki byose na Rwasiri ni ibintu byishya none amageze ndavuga na hantu iyi base nzayigwa iyi base urabona ko ni none nje umutima w'u Rwanda reka ngiye wa muzungu aravuga ati misiyo ye muzungu ntabwo ari kudutwara kujya gufasha bashaka kujya gufungura mu rusengero none arabaza ngo ninde ngo abaza pasiteri waramwisha muri 1992 wo mu cyano kimusanga ari twaga pasiteri Silas Ruhamya amubwira aravuga ati pasiteri urajya kuri ntabwo ujya muri base wowe urajya gukomeza ujya muri kadorefuji Kanyinya ufungwe urebe ko wabona abakirisito urajyana n'umuntu umwe ajya gutekera none baravuga ngo ninde uzi guteka mane kukuboko vuba vuba cyane ko nashaka kugira ngo ngere mu muzi ujye kuri registari nka njyewe mane kukuboko ndabizi muzungu ati ubwo abizi murajyana bamufuka w'umuceri bamane n'isafuriya yo kujya gutekera pasiteri n'umufuka w'amakara tuzajya tugeze muri kadorifije kuri base nanone hedikota zizahara nsangayo Rwasiri nsangayo padiri Robert wa Nyakanga nsangayo pasiteri wa Angilikani nsangayo sosiyali abasosiyali nsangayo ibintu byinshi cyane bati noneho namwe mujangana muri buteke ahubwo muzajya murya mwese murya muri mutenti y'abantu bose nabo bazajya barira wa mufuka na ya safuriya wa mufuka w'umuceri njya kuwukoresha publicite kugira ngo menyekane ko ziriya mpunzi zimwe zari zinze zambuse amaso zibona nambaye ubwo twageze kuri base bampa itaburiya ya kaki ishyiriho umusaraba kuri Rouge noneho baravuga bati murebe namwe twarinjiriwe uriya muntu yahoze ari umusirikare w'u Rwanda none dore ngo uranga uzi ko u Rwanda rwari rworohereje bamaneko muri Uganda batazi nanjye ko ndimo guhangayika noneho wa mufuka ikintu wamfashije nagendaga mvomaho umuceri nkawa kanaka nkamubwira nti njye nitwa kanaka naturutse muri Uganda nari ndi impunzi nari ndi i Kigali ariko nabonye akazi akangana ndimo gukora mwe kugira impungenge mushakira abakirisitu nzabereka nzajya mbamenyera icyo muri base bavuga mbabwire nshaka abantu harimo abantu bene bacu nyine bari bateze amahoro twari tuziranye ndabibabwira barayoboka bayobotse ukwezi kwa mbere ubwo ariko ubwo ni muwuhe mwaka muri 82 82 none bayobotse njyewe iki nicyo nakoze narababwiye muyoboke uru rusengero njye nzajya mbaye amakuru ntiyagire kuko barasinayipingaga icyo gihe batwaraga abantu bakabazana i Kigali inka za mayega bambaraga inka bakazitwara iki byose ari ibintu bibi cyane bakoraga ibintu bibi cyane icyo gihe anabanaga n'umugabo witwaga Rwivanga ari direkiteri wa Coca-Cola se wa Ronald Rwivanga afanira Rwivanga twarabanaga Kanyinya nawe hari amagambo yari Rwasiri n'uvise barimo kuvuga bati yaravuze ngo twebwe ngo twahunze kubera revolusiyo kandi ngo tuzataha kubera revolusiyo arabivuga ntacyo yatinyaga Rwivanga yaravuga ko twari tusanze tunaziranye ikambara cyane noneho ubwo tubayeho ngaho dukoze pasiteri aravuga ati noneho ubwo ndebo uziranye n'abanyarwanda n'abo ngaho muziranye abakirisito baoruganayizinge baze dukore urusengero hanyuma duhamagara abanyamerika baze muri iyo minsi twahamagaye abanyamerika baraza abakirisito nakoze nasansebirije baremera tubona abakirisito bari hagati y'igihumbi n'igihumbi na 500 padiri abura abakirisito abaporotestanti babura abakirisito baratuyoboka duhamagara aho abazungu b'abanyamerika baraza bahageze babona urusengero rwabo rumeze neza n'ubu rwarafashe urusengero rw'abatisita mu Ngarama ruhare rwose babo baradushima nzara n'intoranya mu bakirisito ntoranyamo n'intore zanjye nzambika imigara zirahamiriza aramasanga butaka baratutse hakurya ndabambika barahamiriza abazungu mbwira ba bazungu banjye ndababwira rero bariya hari ikintu cyo barimo kubura bati barabura iki mwabonye ko bacimiga bambaye imigara ariko ni amayogi yo kuvuga bafite ni kandi amayogi barayagura
bamuzuga bazatega wabonete nawo gani njewe nti wenda mbonye ngibu 30 nabagurira amasaro nkabagurira n'amaje bakajya bambara none itorero ryawe rikagira inorences muzuga ngubise inoteje 3 za 5 babasanga butaka barandeba kandi twari tuziranye nyine imbarara kera bati utaturye ndabagurira ikigayi nimugire ikibazo sasa rero haje kuvuga ikibazo maze gusetinga neza sinari na registeringa mu muzi bazi ko ndumukozi nk'abandi havamo umuntu umwe w'umukiga ko byagezaga nijoro bagafata abarera abantu batutse mu rengere bakavana mu muzi bakabajyana iwabo mu rengere bagenda baselectingamo abantu babo babatwara n'iki byose none bagasigara abo ngabo nyine ahora bumva abo ngabo bahasigaraga noneho wa wundi havamo umukiga umwe sinshobora no gutinya kumuna muvuga yitwa Karyeje afite n'umuntu w'umusirikare mwene w'abahanga unaje icyo gihe ari umukarani we yikoreraga imizigo ku makamyo hashiseri agenda abwira Rwasiri ati muri abantu ati mwebwe muri abantu araza ahagarara ageze imbere y'ihema ryanjye aho nabaga ambwira ati ariko ntiyandire ati ko numvise ari umuntu w'impunzi umwe urimo kubwira Rwasiri ngo wari umukomando wa IDMN nibyo koko ntabanisha iwacu ni Gatsibo ahangaha urekane gasuzi niho navukiye nigeze ndengaga ryari ntabwo ibyo yavuganaga mbese nahise ninjira mu ihema mfata isakoshi yihuse nshyiramo utwenda twanjye vuba muhita ncomoka simbwe pasiteri nta muntu umenye iyo ngiye nogoza iriya shyamba rya Gabiro ndagira ntunga ku muhanda mfata hirikisi yatukaga Kagitumba ndaza nzi Rwamagana Kigali sinasubira n'inyamira mbona nabaga njya hafi na Sainte Famille hari mubyara wanjye murumuna wa Tito Rutaremara twakosemo noneho ndamutekereza arambwira ati rero aturuka ujya i Burundi ubwo isafari yanjye irahiye y'i Burundi tayari noneho ndamubaza nzagira i Burundi ko ntazi ndanyura hehe nyine ku Kanyaru ariko se gutekereza kujya i Burundi ubwo byo byari bivuye hehe igituma natekereza kujya i Burundi kuvuga ati amakuru y'uko nari umukomando ko yajya amini na asakara se nzabakira tayari Rwasiri yari yabimiye Rwasiri bajya baranankurikiye barankurikiye baza gukora akisida mu nzira mu Bugesera imodoka irahirimo noneho kubera ko mushiki wanjye buriya inyumba leta inyumba reziya buriya ni mushiki wanjye badata bavunimo noneho mukuru witwa Angelina n'uwarahari Angelina yakoraga mu akishami ye y'i Bujumbura noneho namaze gukurura amakuru ko ari yari navuga ninjye ndabona nzazashakira nzazana nzareba ukuntu nanjye nintegera aho ngaho mbaho ngaho noneho umugabo ndangira ko ninjye ntungagera i Nyamata ahantu bita Bugahembe ubu ngubu ko sima hari umusaza witwa Kamarari nimagera ati umushoferi aha ngaha turaziranye naragiyeyo ati umubwire ko uyu muvandimwe wanjye hanyuma noneho akurangirize izakugeza ku mupaka w'i Burundi naragiye koko mu gitondo cyaka narazindutse urumva ntabwo najya gufata imodoka nageze Sonatibe ntangira kwihuta cyane ndagenda icyo gihe hari umuhanda w'itaka ndirukanka nageze i Nyamata saa yine n'igice za mu gitondo kwa santire ya Nyamata numvaga nk'imodoka ihinze mu mukenya yari nkajya munsi y'umuhanda nakumva igihe ntango atariyo nkahaguruka nkirukaho nageze saa yine n'igice nyirimana njya ahantu nywaga amata nagiye mu kantu kakanuza bacuruzaga amata ndabaza ni Guhembe niba arambwira ati ni imbere hari agatoya ndagenda ngira kwa musaza turaganiriye mubwira ko ndi muri umuntu wakosima mubwiye ko nshaka kujya i Burundi hari umugore wanjye benda gutora amatora ya perezida wa repubulika Habyarimana na ko ngiye gushaka umugore wanjye kugira ngo azaze dutore umusaza arandaje mugura na byeri mu gitondo mu muntu aho kugira ngo anware ageze ku munuza umuhanda wa Ruhuha ukomeza za Kamabuye ajyana muri Shadotire igako mu kigo rero yamubita n'abantu bitwaga abakonservateri kukiye kujyanye yowe yajyanye of course wenda nawe ndarazi inzira cyari ikintu kiri aho ngaho cyari kikora isakoshi yanjye sinzi neza igituma yajyanyeyo kubita n'abakonservate bati dore ikingi kibu n'igiforoderi kirajya i Burundi duhambye tukurangira inzira bahita mbaha amafaranga 200
patini chikisubiri nyuma njene ingiri yanjye yigende kizatunguke muri komune ruhare kizamuke kizagera kigere kuri bene wacyo ndarenga ngo ndagenda nsubira komune ruhuha mu rutoki ndazamuka zakamo ndagenda ngira hantu ibiti nyaruramo nageze saa kumi n'ebyiri za nimugoroba niriwe ngenda noneho numva inka zirabira narimo kwibaza ndarahe ndamera nte ndagira numva inka zirabira hari ahantu hari peyizana hari n'abantu bari batunze inka b'abanyabugesera ndavuga ni ahantu hari inka ntabwo ndi bupfe ntazima nanjye nari mfite ideoloji itari nziza iyo natekerezaga abaya bashobora kunyica reka nigere muri aho ngaho bafite inka wenda baranyica ariko bamaze kunywa amata yo kunywa nagenda njya muri kabutike nsaba mpabwo n'umuhungu muremure wirabura ndamuramutsa ndamubwira nti nsanga ntucuruza icyatsi ndacuruza byeri nizana icupa rya byeri soma ko naniriwe ubusa ndamubwira mutekereza amakuru yanjye ko nje umugore wanjye yari hakurya iburundi nanije kumutegereza bandangiye ko ahangaha hari inzira abaforoderi banyuramo kandi niho yagombaga kunyura none namutegereje namubuze ubundi abantu banyuraga ati nari mu kanya baraza kuza ati baraza kuza bikoreye za parafini n'iki byose bagurisha niba ndabwaraza ndamubwira nifata icupa nawe aranywa isaba arinjiye umusaza witwa sebushumba sebushumba mbere sebushumba umugabo mwiza cyane n'ubungubu n'ejo bundi mushiki we atuye hakurya ahangaha rwose nagiye kumushimira ibintu biri bankore ibintu byiza cyane sebushumba akinjira kuko ni umurundi wajya ni umunyarwanda ni iruhande rw'u rwanda ndacyari mu ruhande rw'u rwanda ku mugoroba nijoro mu ijoro ryakubye sebushumba arambwira arambaza ati uyu mumirito ntiwahe ndamubwira ni ngemura kwa ntwani sebere kigali ni umufundi rero umugore wanjye yagiye hakurya hariya ni none naje kumutegereza namutegereje ndamubura ateye ati si iwanyu naganaye iwacu ni mu mutara ati mutara haganaye ndamubwira ni iwacu ni mu bice bya za gatsibiro cyangwa ati shati rero ati nkamubwira ati iyo ngiye mu mutara ati nari mfite umugabo inshuti yanjye cyane wagiriye neza ati njya akagitumba witwaga mukarage ati mukarage yagiye za buganda ati yumvise ko hari muzaje yaba yaragarutse ati simbizi kumbe mukarage wavuga ni marume kandi mukarage ni se wabo wahoze ari umukuru wa rwanda reveni uriya ntuza akagarama bene se wabo niwo ni marume uri kuvuga ati koko ati ntiwakumbera icyo urya icyo unywa byose urye kuko umwari abantu beza cyane wowe simbonye umuvandimwe aho ngaho muzehe abaye muzehe iyo tukiganira haza umwarimu witwa sayinzoga yigishaga nawe aho ngaho kumbe yari yaravuye i bugande yaratashye aza kureba umukecuru we ageze aho ngaho bamuhubwarimu turaganira ambaze impunzi z'umutara n'iki byose kubwira nanjye ko nazibonye ziza ariko njyewe muri kigali ndazihunga cyane nanga kuzegera kuvuga ibyazo arambwira ati nanjye nabaga i bugande ahantu bitaza buri mezi yantekereza ahantu yabaga nsanga ndahazi n'iki byazo arambwira aho ngaho nanjye najyaga ntembereho ndahazi ati noneho ati aho kugira ngo uraranga kwa muzengu ino tujye kurarana turare twiganire turagenda byageze saa kumi n'ane nasinzira ko natekerezaga ibikorwa nasize igabiro ukuntu bimeze mu gitondo ndabyuka wa musaza yari yambwira ati ndagutwara ndakugeza hakurya i Burundi ati noneho n'umubura ati wowe uzakomeza inzira nemba wowe unyere kuri duwane wigendere ni cyane ntabwo nakabwiye ko ncitse ngiye muzehe mu gitondo saa moya bamaze gukama baraza ajya imbere turagenda anyamanura ku gisima kigabanya u Rwanda n'u Burundi basanga abaforoderi basanga abantu bamburaga ngo n'abantu n'iki arambwira ati abo ngabo ntibabi cyane ntabwo bajya kuhanyura aranyambutsa angeje hakurya arambwira ati iki gisima iki ngiki ubona n'iki kigabanya u Rwanda ati nk'ubu twageze mu Burundi ikintu icyo nakoze cya mbere ni ukwisaga kureba idokima iyo ari yo yose yanditseho igipapuro icyo ari cyo cyose cy'i Rwanda ntabwo dushaka kuyijyana ubwo byose ndabica ikintu cyose cyari cyanditseho cy'i Rwanda cyose ndagica mpita mpinda ururimi umusaza abiri kuko icyo mbaye ndamubwira ni ngewe muzehe twari tugeze ku gasantere ahantu bita mu marembo hakurya i Burundi ndamubwira ni muzehe reka mbaze nk'ubuze ukuri ngende umuganda
Kuberako byose nabujyanye. Nge ndi muzi y'umugande. Uzi ko bamuzaje ziri mu Rwanda ari. Baranoritiriye none nge buriya mvuye mu Rwanda n'amazinutswe. Isubirireyo nge zanga abangaho ariho banyicira. Ati no atereka mbaze ngo ngeze ahantu arangira nge ahantu anjyanye mu nzu ku mukecuru ku mudamu warangije harimo n'umukecuru. Kumbe uwo mudamu ni muramukazi wa mushiki wanjye. Igihe tukinjira tuganira umusaza aza kunsezera arimanukira arataha tuganira n'uwo mudamu aho nari nsigaye ntegereje imodoka injyana i Bujumbura. Noneho tuza kuganira ndamuganira ikintu umugandi naturutse muganira n'imbarara. Ati kandi ati mukuru musaza wanjye afite umudamu waba ari imbarara. Ati se twakanaka nubwo ubu ngo rese uvuze ni data wacu. Ati nibyo ati yaramaze kungurisha ibyo kurya nishyuye amafaranga 160 kugira ngo ateke ubugari n'impuza n'inyama angurire n'inkoko hanyuma ndye. Ati nkaho kungurisha ibyo kurya nta porobeme nta kibazo. Ati none aha ngaha ingaze mutware. Ati nubwo ubanza uruhuke ati ejo nzagutwara kwa mushiki wawe mu Kirundo. Ubwo turaraye iyo nyiri aho ngaho ku mugoroba mbona umwana w'umusore leta y'u Rwanda ijugunya ku mupaka. Kumbe Rwasiri yamuzanye imujugunya ku mupaka ije inkurikiye inshakisha bamenye ko nacitse naje i Burundi. Wa mwana aza arara aho ngaho turarara arambwira antekereza amakuru ye arambwira ati atariko imodoka yanzanye yaje ishaka umuganda. Ati ngo hari umuntu w'umugande wabacitse. Nubwo yabacitse namubwira kandi ari njyewe barajya mu gitondo turazana ndamubwira none uyu Bujumbura aza ndabaza ati n'izi Bujumbura ndaza kugutwara ndagupakira ngeze i Bujumbura ujye tujyane i Bujumbura uzanyereke kuri HCR. Ati nibwo mu gitondo tugiye mu Kirundo na mama ageranyereka mushiki wanjye turabonanye turaganiriye ashakira igipapuro kuri UPG mu Burundi ngo babaga ngo impeke sinazi impeke icyo ari cyo bamuha igipapuro cyo cyerekana ko ndi umunsi w'umugande abanyarwanda banyambuye ibintu byanjye none ngiye. Ubu ngubwo muri farumasi do Kirundo hari harimo umugande yari yarongwe umukobwa w'umwarabu kazi ariko nanjye twari dufitanye umwana amasindi iyo ngiyo nari mafite umwana na n'ubu ndamufite ajya asanga nabyaranye n'uwo mugabo n'umusaza w'uwo mugabo afite umugabo umugore w'umwarabu kazi bafite farumasi do Kirundo. Duhita tubonana arambwira ati reka ngushakire indege akadege hari petiporute kujyana i Bujumbura. Ndamubwira no mpa amafaranga nzabona uko niyi sitari iyo ngiyo sinzi uko bazaba bameze. Ahubwo ati nta kibazo ati nzagukurikirana. Ubwo ampa amafaranga 8,000 by'amarundi yari menshi cyane na wa mwana wanjye ndamufite. Badukubise muri kositeri mushiki wanjye ngo dukubise muri kositeri turagiye tugeze i Bujumbura. Twageze i Bujumbura saa cyenda saa kumama arambwira ati turi i Bujumbura ngiye hasi. Ubu wabibonye i Bujumbura ndayireba asanga uyu mujyi ntabwo wazunguza nazunguje Kampala uyu ngo nibo wazunguza. Igihe tugera tugeze imbere ku isoko i Bujumbura nizoga mu modoka ari mbona Fande Rwamuhagaze ahagaze imbere ya HCR. Urumva Imana yazanye naize nirukaga ndagira navuga ati dore ndahageze dore umundebe ndahageze. Ati ubu wabaga hehe koko ntabwo nigeze nyura muri zimwe mwarabaye mbanya mu gisirikare nawe cya Diamine yaba yarageze kera yarantanze. Ubwo arambwira waze nari nyiri mangamanga mu Rwanda nanze kugeza ahire njye nakomeje nza i Rwanda. Ati dore na Rutembesa arimo indanda ngo ari Rutembesa nawe umusirikare wa mine twarabonaga yabaga mu sinema yateraniye muri Batura. Ngiye ninjira ari nyemba akasangamo bati genda bakwandike muri sekeretari bakwandike baguhe amafaranga bakore registeringi bahita ni registeringi baranyandika abarundi kazi baravuga bati usanga amahera aheze amafaranga ashize wonza ngarukiye mu gitondo gufata umushahara baregisteringa batyo mbaye ugana ni refugi niyo batwohereza mu nzu twari dufite inzu yitwaga Uganda House yabaga mu myaka biga Musa University ndagenda mbamo. Ukomeza kuba muri 82 irangira 83
turi bujumbura inana kane inana gatanu ubwo ariko NRA yarimo yarimo yakivinga barimo kugenda bafata ibice bimwe bya Uganda barimo barwanya Milton Obote barwanya Obote bakabivuga ku munuza koma kukorera tukabikurikirana natwe twarabikurikirana kwa hafi cyane ariko icyo nenda kukubwira kindi cyabaye cyabaye aho ngaho twese Uganda refugees tugeze Bujumbura twakoze ikintu cyo kubwira ngo abanyarwanda bamenyekane ubu n'abanyarwanda ntabwo hasi yari baza ikintu cyo twakoze twari revoltaga tugahamagara abajournalisti ba Nasozoni bakaza kudukoresha interview tukababwira imibereho yacu ko ari mibi cyane ko twebwe nta hantu tuba tutagira igihugu turi abantu twiriwe turukaga byinshi mbese dukora ibintu bibi cyane especially nk'abantu nka delegate umwe w'umutunisiya witwaga Abdurazake twe twagize dute twaramukubise kugira ngo ariko mission yacu twari kugira ngo batumenye bamenye abanyarwanda mbese ubwo kunyarwanda twe nta kintu twasaga rwose aho twabaga hose mu bihugu twasaga nk'abantu muri make ubwo nk'aho kuri kesi yawe Bugande waruhahunze batakwemera mu Rwanda batakwemera ahantu hose nta ni Burundi uri uhari nk'impunzi y'umugande kandi ukomoka mu Rwanda mbese umuntu kumva uriya nzu kumva ukibaza kandi benyine byajyaga baho ndibuka muri 1973 oye inama yawe yibera muri Uganda twahagaze twakoze gwaride twereka yari yabaye independence none baza muri idarapo bariri minini mu gihugu njye narafentinze ndakwikubita hasi nibaza ubundi mu biki kuko iri darapo barimo kuzamura ndeba banezerewe abandi njye narimo kunezerwa mbona ni umusirikare gani umaze iki ibyo bintu byajyaga bimbabaza cyane noneho ubwo tugeze Burundi 85 afande pisi na reti baje i Burundi ndatekereza ko baje baza kubonana na bamwe mu basirikare twabonaga i Burundi hari hariyo umusirikare twabonaga yabaga muri telepolisi ntabwo ngira Edgar hari Kamili Rwabiza hari n'abandi benshi twari dufitemo n'umuhungu witwaga Sam musaza wa Jeannette Museveni nawe twarabanaga na Sam Mundi nawe w'umuhima nawe twasubiranye mu NRA none baratubwira ati ngo inkuru zaragendaga zarazaga bati mwitonde rwose ikampani igiye gufatwa namwe nibwo tumara gufata muzaza tukabona dufite rero iyo hope noneho inani na gatandatu iragera mu by'ukuri ntabwo hashize ibyumweru bibiri nagera mu ndege indege kujyana Uganda ni ukuvuga ngo wowe urugamba rw'inkotanyi warwinjiyemo uturutse Uganda cyane inani na gatandatu nasanze kampani imaze gufatwa mbese front line igeze ahantu bita za soroti abandi bageze za koboko yo za West Nile noneho nyuma y'ibyumweru bibiri nyuma y'ibyumweru baravuze bati abantu mujye muze mutahe ariko iyo mesaje sinzi umuntu warayitanze gusa nabonye hari umudirekiteri umwe w'umurundi witwaga Nabyuwa Tarcisse yari komiseri yari direkiteri wa Chargé de Refugie yari yaramenye ko ndi umukomando nyine bari baramfunze inshuro 42 mu Burundi iyi nama yajyaga kuba nangwa ibintu byiza byajyaga kuba i Burundi baramfataga bakabanza akambi kabo barangiza gukora ibyabo bakamvanamo ntabwo bavugaga kubera ngo wenda ngo ni ikindi wenda bangaga ko nakoze nka insecurity iwabo wenda niko babitekerezaga ariko nge nta kibazo nagiranaga na noneho Nabyuwa aza kutumaho ngo bambwire ndetse ame njye kwiva bamvaksine fevre jaune noneho aza kuma indege yihuse igenda nzana n'abandi bantu 13 bandi twageze ikamara Entebbe ku kibuga ubwo njye ndagenda njya Kampala tugeze Kampala babandi baduha amafaranga HCL duha amafaranga kujya iwacu kujya gusura abantu b'iwacu noneho njyewe nza kubonana na Leti afande bayingana kubera impamvu sinzi kuko n'abantu burya abantu baba baziranye bafite n'amakuru
None ho turaganira arambwira ati no wabaga Burundi nabaga Burundi none se byagenda bite kugira ngo tubone wagwa misiyo ukajya i Burundi ukatuzanira ukareba ko hari abandi bana bashaka kugira bate hari ibyo bakaza bagakora training sinzi iki wowe njye ntabwo narakamenye misiyo nsaba icyo babashakira noneho arambwira ati noneho ubwo ariko ngeze Kampala njya kuri reporting nka reporter gusubira mu gisirikare uri reporter nkuko exfariza iki reporting njya kuri reporting mahurira n'abasirikare bavuye Sudani ba Brigade ya General Moses Hari bangabo twabanaga b'abanyamahanga batujyana mu 95 nivuye koko ndi reporting baranyakira mu by'ukuri buriya mu gisirikare habamo kugira ku brainwashing ubwonko bw'umuntu kugira ngo yongere asubire ku murongo nawe urumva ibyo bankoreye nibo wabizi barangije kubinkorera ndagenda nsubira mu gisirikare ubwo wasubiye mu gisirikare cya NRA ubwo cya Museveni ndagiye amaze kugeramo mpahuriramo na kapitani Rutabana Donat yambaye Kanombe yari IES ari intelligence umunayitirize muri ako ka mwanya tuba integrated nibo inani na karindwi azana kampani urebye hafi ya kampani yose bari abanyarwanda nakubwira nk'abantu nk'amakoroneri amwe atwabanye hari koroneri mpaka Tom hari Lieutenant Kano witabye Imana Rurangwa hari kapiteni Musoni Cyangabwoba Retseka Steven uriya se wa Miss East Africa abanza kuba kampani Serge Major wa kampani Samajya wa nani na karindwi bajyana ahantu bita Karamoja twajyanye Tororo mu yandi Siboni twamara iminsi mike duforominga bataye 48 tujyana Karamoja ita twafunguye Kotido tujya Kotido tujya Karenga hafi na Kidepo National Park tuvayo na karindwi mu kwezi kwa 12 tujya Guru tujya kukatara kwena arisira kwena tumuturutse inyuma ariko yari yaraje yarageze Jinja twe tuyisuye tujya Guru dutangira mobile yitwaga Oscar Mobile Force ariho navuye ubwo Oscar tuyibayemo zari bate eshatu ziri combined bate ya 32 ya 48 na 106 batuvanamo inani na karindwi irangiye inani n'umunani tuza Kitugumu muri sitacyori nanone ubwo nyuma ya Kitugumu mva mu bata ya 48 njya ku kosi iyo bitaga advanced political and intelligence kosi ni combined intelligence na political njya kubyiga ndangije baza kunoranya kujya kukosi hanze noneho bisa nkaho bihagaze mu gatondo twagenda inani n'icyenda birageze tutari twagenda haza kuze igihuha ubwo baramvanye naravuye munoza muri ya bata ya 48 njya kuba Iowa Brigade headquarters 315 Brigade headquarters leta fande barinda yari Brigade ya Iowa 317 315 Brigade yari Brigade ebyiri ziri hamwe Kitugumu njye mba Iowa headquarters ntabwo nabaye Brigade ya Iowa nabaye Brigade Iowa Brigade headquarters 315 ubwo mbaye aho ngaho noneho haza igihuha kivuga ngo abanyarwanda batashye bagiye ngo nijye wasigaye bavuga ngo bayobowe na Fande Musito ruma mu intelligence kugira ngo wowe wumvise icyo gihuha kandi n'umunyarwanda uko bagutaha ngewe nahise ariko mu ngo arana nyiri mu bufotesi batariyana si wowe njye nabonaga na Fande Pepino bahise bamuhindura ari umukumamu bazana Kapiteni Dodo Twahirwa ageze ni ukuvuga ngo Brigade wari ubereye ayo ushinzwe mbese ubutasi muri iyo Brigade
niyo afande dayoboraga ah we yari yari afite batayo eh yoboraga batayo je nari ku brigade brigade yabaga ari aba batayo ngatatu ari hamwe bakafuminga brigade headquarters yoborwaga nari lieutenant kano lieutenant general guti gutubone wa mucamanza mukuru wa muri tribe wa gisekere muri Uganda yari mu karamajongo ni wari brigade commander wanjye noneho dodo afane dodo ari siwe wanjye akajya nyitegeza akambaza ariko uri umunyarwanda n'indi umunyarwanda umunyarwanda ubu si umunyarwanda waje mu gisirikare y'Uganda uti ndamubwirega ntabwo uri umusirikare wa NRA ahubwo ni umusirikare wa mine kuye uri umusirikare wa mine ni umusirikare wa mine kabisa ntikanivuye i Kigali ariko icyo naramaze igihe nari namaze kwinjiramo ko ngomba gutaha biyaze bikunze nari mbifite umugongo nari namaze gukamirika ariko dodo ntabwo yari abyumvaga ndavuga ntimvuye n'i Kigali ati Kigali nimvuye i Kigali nabaga i Kigali naje kwirwa nubwo nasubiye mu gisirikare ariko nabaga i Kigali ngewe ati Kigali hameze ate nariko avande reka mbaze mbaze n'ubundi kuri bo kumbaza buri munyarwanda ese natuhererwa si inyarwanda ati ni inyarwanda ati nge mama ati yarabunze muri 59 niba abanyarwanda babuze eh nari kuzi ko umubyeyi tumushaka kugira ngo tuzatahane nawe ati mujya ese ntabwo yabyumvaga abo bakozi dushobora gutaha dushobora gutaha iwacu mbese tuzaguma muri ibi bisambu aho twandaga aha ngaha patongo uzagira nubwo mwe ni mu gisirikare cya Museveni ariko mwumva ko tageti ari ugutaha njyewe nari mbizi kuko ibi byose izo mishoni nari narazigiye mu kera ubwo wenda tugeze nari n'icyenda katugere wenda nko mu gihe cyo gutangira urugamba 90 mbere yo gutangira urugamba muri 86 nyine icyo gihe ndi karamoja nibwo nagarutse mbona na leta abafana bayingana noneho amamishoni yo kujya i Burundi ikintu cyo nakoze Burundi urumva icyo nagiye gukora naragiye mfata pasiporo arambwira ati kwanza ubu ngubu ntabwo ibi ngibi byo kuba mu infantiri ntabwo ari byo reka mugire dokita ntabwo nigeze niga dokita ahita ngira nursing order abonye avuga ati uri umuganga ashakira pasiporo genda amamishoni yo gushaka amakurikutsi gushaka abanyarwanda kuko ngewe n'ubundi tukirwana kuko ko turi Burundi nakoraga gutendo bari baramenye uko nabikoraga ndagiye nyuze Tanzania nikubise Bukoba Biharamuro nzamutse Rusagamba nikubise Mushiha Rusagamba nyine hari migrasiyo neza muri kashi ya pasiporo njye Mushiha ngeze Mushiha maze gushaka ahantu nzajya nshyira nzajya mpiga igoti mvuye i Bujumbura aho nzajya nshyikira mbona n'umwarimu umwe witwa Mwarimu Frederico n'ubari atuye Kibungo mbona n'undi witwa Frederico w'umugoronome wari uteye muri Gasanze ahantu bita muri Gasanze noneho bagira inshuti nanjye ko bagira inshuti ngajya nanjye i Bujumbura mpageze nyine naje kubasura iki byose nza kubona n'abahungu bo kuri iniverisite ubanza afanika savube muze mwitavi nabonye avuga ngo abantu baje bamukurikiye bitwa bakanamugiramo foro ni njyewe wagiye kuri iniverisite bama kanamugiremo foro bama n'abandi 13 ndabazana muri izo nzira zanjye zose zo nanyuraga mbanyuza Mushiha ubwo i Bujumbura ndagiye nyine mfasha ba Mufaru kanamugire n'abandi bana benshi ndabazanye mbageje Mushiha umwarimu amfasha kubashakira icyangombwa batashye ubukwe bwanjye muri Tanzania bari bazi abambazaga n'abapolisi barusagamo nabwiraga ko aba ari abantu bagiye mu bukwe bwanjye bazagaruka mbanira Biharamuro ngeze Biharamuro ngira ikibazo mpura n'umushoferi wa Felicien Kabuga twari tuziranye twa Ngarambe abona ndi kumwe n'abahungu benshi kandi b'abanyarwanda arambaza ngo se ko ndebe ufite ikipe y'aba bantu barajya he ntibuse uyobewe ko
nabaga Burundi nagiye ubwo bagiye mu buka bwanjye ngiye kurongora. Ngo urongora? Ibi ntabwo ari byo. Araza reporting he I Kigali. Aravuga ati ibintu byo mbonye biharamuro biteye ubwoba. Abanyarwanda barimo kugenda. Mbona abajyanye abo ngabo bashyira basi yitwaga Chipukizi yavaga Mwanza bajyana Bukoba bazamura Karagwe ndagenda bashyira mu muzi Kaisho bararara mu gitondo zinduka njya kuri duwane Kigali duwane ya Uganda ndabazana negosiya ntanga amafaranga baraza mbanyuzaho ku cyangombwa cyabo cyagaragaje cya Tanzania mbanyuzaho mbazana Shungezi gitondo ndabazamurakana mbazana I Kampala bajyana mbageje mu Gisenyi munsi y'urubiri basanga abandi bahungu bagenzi babo barahageze bitwa abantu ba Gasore n'abandi barabakiriye ubwo ituri ya mbere ubwo ndayigezaho nani na karindwi mu kwezi kwa kane nanone nsubira kuzana abandi wenda ubwo iyo ni process ya recruitment wenda irumvikana rero yarakoze kugera muri 90 urugamba rutangiye muri 90 urugamba rero rutangiye muri 90 rwatangiye ngendi ayo wa brigade 315 brigade ya headquarters kitugumo noneho ubwo icyo gihe ufite repeti nari sergeant noneho icyo gihe bo baza baraje nge ndi ku standby ya kosi nenda kujyaho noneho ari leti si wo wa nine simatari nitwaga leta afande karavere araza barashe gabiro twe tutari twaza no kuza kubaza abagirana za kayonza nayo tutari twaza twebwe ari mu kwezi kwa 12 muri 90 mu kwezi kwa 11 ushira leta araza karavera araza asanga kitugumo twarabaye siturani twese twarashije twarabuze ukuntu tugenda mbese ntabwo ari ukuvuga ngo twabuze uko tugenda twarabazaga se turagenda dutangirire turagenda dute arambwira ati ayo zunguruka mu baterani zose ushake abanyarwanda baze noneho bazangaha ku hedikota kitugumo hanyuma tugende njya ahantu njya mu units zindi zari ziri hafi aho ngaho zose n'abandi bari batangiye gupuringa baje bari kitugumo mu hedikotas ndabakusanya ndangije gukusanya baraza batujyana ku division hedikotas batinyifuza dutangira kose zitandukanye z'imizinga bamwe bajya ku ma 14 abandi bajya ku ma 12 abandi bajya ku burukuku cy'ibyose twigatirane ariko vuba cyane ntabwo byatwaye igihe kirekire twari nk'ibyumweru bitatu bahita badupakira batuzana ziza ku fronti dusanga abandi twaraje mu by'ukuri dusanga bagenzi bacu bamwe barapurinze barasubiye ku mupaka neza ariko abandi bari mu Rwanda gace gato itariki 23 z'ukwezi kwa 12 nitwebwe twakubise ikintu bita Rwemasha iya mbere turayirasa turayicyaginga n'abasirikare bari rukanga b'u Rwanda bari rukanga bagira ngo kuswa n'ingufu turayipiga turacyaginga tucyaginga imbunda z'imisada nyinshi cyane kuri 27 none turagira Rwemasha kabiri rongera ariko ntitwa succeed nk'iya mbere turapuringa turagenda tujya ahantu bita Gasheke ariko abafande dodo bari bararashize agatuna baravuga bati nibwo tugiye badupangiye sasa kujya gufungura gereza Ruhengeri ubu turi mu Revenus turi mu Sadi Kolomu ariko batari yacu yitwaga Revenus batari yacu niyo yagiye gufungura gereza Ruhengeri cyane zari batari n'eshatu hari 17 si hari 19 si hari irevensi dore nk'ishusho y'ukuntu byari bimeze mu funguro rya gereza ya Ruhengeri ku buryo yanafunguwe bitazwi abantu kumva ngo gereza yafunguwe byagenze reka nkwereke icya mbere gufungura gereza habayeho reke rekonesanse yakozwe na fande dodo wari operesheni komanda w'iyo operesheni ariko si wowe wacu afadete kayitari wari si wowe w'intare wumvaga intare twebwe twari intare za derita twebwe twarashe difensi yari ku rugaro tugenda dusanga 17 si na 19 si byagezeyo urumva dusanga zo zagezeyo 19 si yari ifitwe na refutinante Mareganya Fred twari twazanye muri icyo gikundi cyaje nyuma niho rero ni naho yanaguye nibo bafunguye gereza twebwe
twageze twagiye kutuboroka umuhanda w'Ikigali Ruhengeri muji abandi baboroka Yaounde baboroka umuhanda uturuka za Mukamira none abo ngabo bakora operation turarangiza twese turazamuka kubasha kumvisha impunzi yuko zigomba kumva spirit ya RPF sikaba mugakorana zikaba bamwe bakaba abasirikare ba RPF cyari ibintu byoroshye reka nkubwire abo twazamukanye nabo abemeye kutuhagenda abenshi bari captives bari imfungwa za politiki uretse muntu twazamukanye nawe wabonaga twazamukanye majority zindi tuzamukana muvuna nyama ruva tuvuze benshi bari barimo umuntu unibuka we waje akaba umukadamu mwiza cyane witwa Alexandre wanzaga kumakuba yari nk'umwarimu sinzi ariko bariya twarajyanye turajyana abenshi baratabanyitse bafunguwe bamwe bakajya binyuranya amagumba bakigendera ntabwo bari bazi n'inkingo bayabona inkingo bibaka gusa ariko bari bababwiye bariya babafunguye bageze kuri gereza twebwe twagumye hafi aho ngaho twakoze operesheni zo kuzaza aho ngaho kuri za Fatuma na hehe mu gihe cy'urugamba ubwo rwose dukomeje mu myaka yatambutse kuza kugera 94 ibikorwa wakoraga mu ngo ni ibihe njyewe cyane nari mu rashuri imbunda imbunda nini narasaga nari mu aterare noneho ubugeze aho ngaho ndibuka ku gitero mbere muri 1990 narimo nyine twavuye twarashe Nyamucucu tuve mu Ruhengeri bongo batuvana twebwe tuva mu Ruhengeri bata yacu tuza gutangira convention hano Gatuna tangira za Kaniga dukora operation za Rushaki dukora operation za Mukarangiye ni natwe twagiye ibyumba ntacyo tu ni twebwe intore zinjiye ibyumba bivuga ko ngo baravugaga bati aba bantu ntibagenda bizagenda bite none bazabasigingira ariko twaragiye dukubita ibyumba twagiye saa mbiri za mu gitondo twinjiye dusanga isoko ryaremye abaturage baravuga bati nimwe mwari mwanganye araza imvura agasani w'umuvumba wumva aho ngo bavuga ngo izamo rero ntabwo muzire yabuze ko twageze turaza tukabaza gisuna tukaba dufata ofisani mesi yose mbese ibyumba twayiriwemo kugeza nimugoroba turapuringa ntitwanataha na Oscar yari yafunze mu rukomo twebwe twurira ibyumba tujya hejuru ibyumba zaye ko twaje kuzibona nk'ejo mu gitondo na noji zaje kuduha umusaruro tuza guhoreza twavuye ibyumba nimugoroba turamanuka tujya inyuma ahantu bita Ngondore ku mugabo witwa Twahirwa Ngondore ni inyuma y'ubuhambe inyuma ya misiyoni neza tuguma aho ngaho twebwe uko twinjijwana ntabwo twongeye gusubira mu santimetero tuguma ibyumba tuoparitingira ibyumba tuoparitinga miyove yari yafashwe nayo utubwiye yuko warashishaga imbunda nini hari ahantu tuzi muri Kigali cyane cyane hari imbunda nini zari akenshi usanga ziri ahantu hitegeye hari nk'iyo wariyeze ukora aho reka nkubwire nageze i Kigali ahangaha ndasa ku gitaro cy'itariki umunani icyenda na gatatu uribuka ko hari igitaro cyabaye cyafunze iba muhanda Ruhengeri Shyorongi Ruhengeri Kigali Ruhengeri hari twacyagenze imbunda abasirikare b'u Rwanda twambuye imbunda iyo mbunda yitwa niyo nkubwira yitwa 11 n'ibice bitanu milimita gane 11.5 milimita gane ni njyewe batwaye kujya kuyigisha mu Nkotanyi ngenzi zanjye comrades banjye mva kuri base aho nari ndi kuri eto tumba njya Rubaya mbona ndayifungura nanjye kuyifungura ndagaruka nza kuyigisha n'abasirikare iyo rero niyo nakoresheje kuva ngo ntabwo nagiye gusubira gufata inifombararo ubundi zakivuye narashishaga gufata inifombararo za Kaniga iyo ngiyo nifite nabaga ku fombararo ariko rero ni 11.5 niyo mbunda yanjye nanjye rwose usa nkaho wari wayitangije mu cyama noneho nyigisha 600 babaje muri senide naho ibigishije ku murindi
baza barayimetirije kubera warayigiye kwa rya mini cyagihe kera cyangwa kubera nyine kubera kwiga imbunda ngewe ntabwo nkuba ngo narayize twarayicyagize ndayibona ndayitegereza asanga imbunda ngo kuyigisha narayifunguye ndayifunga mbona izo ari zimeze nka imbunda zacu twakoreshaga kera twari tuzifite nazo zari zimeze kuri ndayibigisha ariko nyine ntabwo nazanye nabo ahubwo nategereje batariya nanjye iyi yitwa Alpha ariyo nazanye nayo nzanye ifite iyo mbunda ariyo nakoresheje hariya gufunga uriya muhanda wa Kanombe 15 nyifite imasoro badashobora kumanuka kuza hariya kuri kaburimbo wabaga bohereza nabaga niyo narashishaga nakubwiye kari agafaru kakagugu karasha muri sikoti ajya atatu kagugu hariya dukunda kwita kuri Burende kuri Burende hariya iruhande rwa Wandura campaign iriya Burende buriya yakoze yadukoreye nabi twari turi mu rutoki kwa nyina wa Gatere Jide uyu mukire haza Burende zikurikiranye hari gana wanjye nari mfite warasaga iyo mbunda dufazipate igomba kuba ari mitereze yaje hejuru ya Burende yamurashe avuye ku mbunda aragiye irasa esikoti wanjye yitwa ubu ni ritayadi kapiteni Rugira esikoti wanjye iramurasa aragenda irasa esikoti wanjye witwa Koporo Claude wari warirana mu buryogo aragenda imbunda isigara yonyine noneho iriyanjye njye nka ofisa icyo gihe nari abaye ofisa ndaza njya ku mbunda ngiye ku mbunda Burende ziba zageze iba yageze nko muri metero nka 30 uvuye ku mbunda yanjye hiriyanjye hari uwitwa esura yatona wundi twaga Rujurubye Rujurubye yarasaga asarukire iriya rikohereza ahita ari kuri kompora akubita agatanka hasi buriya hasi yako gasa nkaho kegutse mbana nahinduye barara ya 11 ntangira kupepeta ba basirikare bari hafi y'iki ya Burende Burende ibacumutse umwotsi irahiye hari umwana wari undi Rwanda na wari ufite RPG yitwaga Edward yahise anapfira aho ngaho ahita arasa RPG nagera na irongera supportinga ya kompora ryari kohereze none nagera kugapeta ba basirikare bari baruhande ya Burende Burende shityo birangira bityo natwa turi twari turi inyuma duhita dukora ubuzima turagenda utubwiye ko ari nyuma waje kuba ofisiye nabaye ofisiye muri 92 92 urugamba rwo kubura igihugu rwo waruvuga amateka yarwo ni maremare ibitendo byari byinshi rurangiye wahise uva mu gisirikare byagenze gute njyewe tukiri mu gisambu twaza hari igihe twendaga kuvanga n'ingabo z'u Rwanda bishingiye kuri y'amasezerano yarusha njye rero nari nasabye kuko urumva ko nari naragiyemo kera ndababwira nti mwazandeka nkitahira nkajya gukora ibindi byose noneho banshyira kuri lisite y'abantu bazavamo ariko biza gupfa bipfuye urumva byarapfuye turaza dufata igihugu ariko mu by'ukuri ntabwo buriya arapiye ntabwo buriya twari dufite ubuyobozi bwiza cyane tutibagije reka nkubwire iyo tutagira fandepisi urumva njye nk'umusirikare cyangwa abarebaga nasesingaga hari nkareba nta muntu wajyaga gushobora ibi bintu ngo babigeze uko bimeze uko ubu ngubu iki gihugu cy'umubona iki ngiki iki gihugu ni paradizo ndetse nanabibona mu buzima bwanjye kuko nabaye mu bihugu bibi cyane byinshi ariko iki gihugu kitagira ubuongozi bwa kandi yigeze kubitubwira muri 91 abitubwira turi mu rugano aravuga ati nkinyi iri jeshire mihiri niyo ritakuba musinyi wa mubadiriko amabadiriko kwa inchi yemi rero amabadiriko twe twarayabonye ndakubwiza ukuri ubu njye ubu ndimo kubikubwira na sentimetero nimwe ngira mu Rwanda aha utikubera iki nihannye twaje dufite disipurine ko nta muntu uzakora revenyasa reba ukuntu nanyuze aha ngaha n'ukuntu nababaye n'ibyo byose n'abantu bose mbazi ntabwo nakubwiye sitore ko rizinde yaje kudufatira muri bose ejo hari Nyamirambo akaza kudufata nkakizwa n'umwe witwaga Louise na nubu baramwishe wo kwa rugema atuye kuri tapi rujanga avuga ati purize utagira icyo uvuga bamubwiye ngo dore harimo abatutsi barimo kunywa muri bose ejuru ari umuntu uje dutwaye kutugura inzoga njyewe rero iyo usa nk'umuntu uza nshaka kugira ngo nkore ikintu kibi
wana file muzira ndimo kugenda nkora ibi ariko kubera discipline kubera ikintu twari twarigishijwe kubera imanura za RPF stroke RPA tukagira n'ikiongozi mwema mwema nano mugirembera ari umuntu ashobora kubara ngaho nkabona ari vugisha ubusa iyi paradizo turimo ni uongozi bora ndabikubwira njyewe nakubwira ko na sinimetro ngiranga tata ari umutware yari shushefu sokora ari shefu basi data watumira bari abatware kwa mama bose ni abatware ariko na sinimetro nimwe naje ndwanira nta niyo nzashaka uko ari manuro nahawe bambwiye sokora yaravuze ngo muramenye mutazagera hariya mukajya gushaka kuvana bariya abantu nyine ni bariya nyine nabo muzabarekere muri ibyo bintu byanyu muzashaka ibyanyu gicyo nakoze ejo bundi nabaye naje kuba directeur ajoa chargé muza production muri muza muri magereza mu Rwanda nga ndi kuri gereza myofa ngiye kuruhuka ejo bundi ibintu 10 bama package ya 1.5 million niho nagiye ngura akantu ka 30 kuri 26 karat hariya ikizigo karaho ngaho ntanizi ibamo anga womba nubugire neza bangire neza urumva kugira neza nge hari abantu narokoye navanye mu maso hose honye honye urubugo nge abonageraga mvanamo abonageraga kwa mirongo abonageraga neza tinye umuntu w'umusirikare umubaya upfuka duyi asanga bamurashe arimo kuvirirana nge nkafata bandage nkamugozi nkamuhambira kangiza ndibuka ari siwe wabajije ngo ariko umuntu wakoze ibintu nini baravuga ngo ni king ukingi urucyuye uriya muntu w'umugome ni wakora ibintu byiza nk'ibyo urumva spirit twari dufite twebwe rero nge icyo nkubwira mu kiganiro cyacu umuntu wese mujye mushimira nyakubahwa perezida wa repubulika niyo tutamugira ngenda bikubwira ko nabanye n'ama officers menshi nabanye n'abantu benshi nta muntu wajya kutugeza aha ngaha ngo atubumbe atugire umuntu umwe tutekere tugira isema ideology ukundi igihugu cyacu tuba patriot nk'ubu ngiye ndi vice president wa pan african movement tanga stame pan africanist rwose na ubu ngubu ikiza cyamuriye nge nabwo nurumva ko nabuze uburyo bwo kwiga ngo minusa ariko ubu ngubu last born wanjye arangije mu Leicester University ejo bundi kwa gatanu bwabonye degree mu political science nk'umukobwa abandi bose nakubwira ndi urumva ibyo byiza nawe ngiye kumva ni fiyeri kubona ndanga nubwo nawe ntafite amafaranga ariko nkaba ndeba igihugu gitereye turi tugiye kwakira inama zitandukanye ama sector commander utabona ngo nashaje inzu uyobora aho ngo uyu murenge uyu nguyu udufaranga tw'umwana turanosheje tukafata neza nkivuza ndarwaye yasi ndwaye kuri leta mfite muza impyiko nenda kuza kubikubaza nti ya mbunda ko bavuga yuko zira munda nini ngo yuzikoresheje igihe zifite ukuntu zikwangiza we ntawe kintu zakwangije njyewe ntabwo zanyangije ko nge nta kintu cy'ikiyobyabwenge nkoresha buriya umuntu yangirika kubera impamvu zira mbunda uretse amakompora zira bombs ubundi ugira ibintu bye biporoteja imuza amatwi twebwe rero nkagorera ntabwo wajya kubona ibyo bikoresho se wabikoreye warayirasaga warayiza ukadandabirana ukagenda ukagera ari ukagarama ukamuha igikoma cyawe ejo ntuyisubira wakajya wundi bityo ni ngombwa twayikoze bigira efekiti zimunuza mu mubwongo ariko hanyuma ubwo waje kurwana igisirikare waje kukigeramo kukivamo ryari nakivuye mu 98 nakivuye mu 98 nyuma izindi ntambara hari izindi ntambara zabayeho ingabo z'u Rwanda zarwanya nyuma yaho muri Congo operation kitona n'ikizo nta nimwe njye nagiye mu operation imwe gusa nagiye mu operation ejo bundi mu buto ya kabiri intambara ya Congo ya kabiri nagiyeyo ariko twe twagiye ni special unit twagiyeyo twarwanye wavuye mu gisirikare ufite repeti navuye muri suretoni hanyuma suriyeto na kingi warwanya ahantu habakurikije ikiganiro kirekire baza aho twahereye kwa Idi Amin kuza kugeza n'ubu ngubu navuga ngo
burya ngo nta nubwo ukivamo neza niyo ukivuyemo cyo ntikikuvamo no kuba ushinzwe umutekano muri sekiteri mu murenge nabyo bisobanura yuko n'ubundi inzego z'umutekano uracyazirimo ndetse n'uburyo igisirikare cy'u Rwanda cyubatse n'ubundi abasezerewe mu ngabo baba bari mu kindi gice cya reserve forces bashobora kwitabazwa mu bintu bitandukanye mu gihe bibaye ngombwa ni irihe somo cyangwa se n'ubutumwa waha umwana ukiri muto ukunda igisirikare nk'uko wagikunda kuva kera ubutumwa bwo natanga ubu ngubu njye nakwifuza abana bose were bakwiga ikintu cya mbere gushaka education icya kabiri akaba njye nasabwa guverinoma ikintu cyerekeye na national service ariko barabikora ariko bakabikora mbese bikaba methodology aba buri mwana wese urangije senior 6 akagira nibura umwaka apasa muki mu military training mbere yuko uravuga nka kumwe ngiyewe niga dusoza secondaire ababonye bourse kujya muri kaminuza twabanza kujya inkumba ariko twafataga y'ukwezi kumwe oya bakamara umwaka wa mwaka bakaba traininga bakabanza bagakamerika buri mwana wese akamenya akaba a patriot mu buryo kandi bakamwigisha gukunda igihugu cye kuko nta kintu wakora udakunda igihugu cyawe natwe twajya kubishobora tudafite esprit yo gukunda igihugu cyacu so ni ikiganiro kirekire twajyanye ariko ngira ngo abagikurikiye nzi ko cyabanogeye nzi ko hari amasomo menshi mwakuyemo kandi nk'uko asoza avuga ati iyo tutaza kugira umukuru w'igihugu ntabwo iki gihe ntiyari umukuru w'igihugu yari umuyobozi w'urugamba yari umugaba w'ingabo za RPA ati ntabwo ibyo byose iyo discipline n'iyo spirit tuba twari tubifite ubwo ni ubutumwa kandi buba bwatambutse ndagira ngo nshimire cyane Afande King mushimire ku mwanya we mushimire ku buhamya n'urugendo rero yadusangije narashimira abakurikiye ikiganiro mwese mbifuriza kugira ibihe byiza no kunogerwa n'ibyo murimo byose urakoze urakoze cyane